nze mbibwirira utuntu rero dusekeje hano. Nijoro naraye ndose inzozi ariko sinzi nimba arizo tu. Uri kwibaza ati izo nzozi ni izihe? Nijoro ngire gutya ndote ndi kumwe na Pamela. Ase ni gute narose Pamela ko? Nakomeje kubyibaza. The Ben yanyica ariko. The Ben yanyica ariko narindi kumwe na Pamela namugigiye tumeze fresh urumva nta nindi couple yari iberanye nkawe. Ase buriya urabyara bivuze kera. Ndaje mbabwira icyo byari bivuze. Bye. Umva kanze mbabwire story yose y'ukuntu byagenze muri Redis. Ntago njya ntinda rero murabizi. Nijoro twari twariye intoryi. Mbabwire rero ko ibintu byagenze. Ajya byagenze bitera. Mbanze mirariko. Mise mbyibuka. Ubwo rero Pamela ntago twahuriye ahantu. Man twahuriye n'ahantu hatarenze tu. Twari ahantu hatarenze gusa nari nifunze nyine byakije nibiraho. Nambaye udupapa twanye tw'udusirayidi. Arya gapira kasaga umweru. Ubwo nta nubwo namusifuye man njye yansifuye tu. Ndamubwira ati se bimeze biti? Arambwira ati ni sawa. Ahita mfata ukuboko nta nabimusabye. Pamela reka noneho mbaye inkuru yose irambuye tu. Ariko mbere yuko mbivuga mbanze ndebe ko The Ben twanganya amatuza. Nanjye ndimo. Ariko ntimubimubwire. Mubanze mutsezeranye ntabwo murabibwira The Ben. Mubwira The Ben nyine no kubona bankize ku mapingu kuri ya mwana. Noneho ziranzo zikintu zari zishatse kuvuga ni iki ngiki. Kanabajije abakuru byari bishatse kuvuga ngo Imana. Mvugira ngo Imana ariko Imana ndemeye umugore mwiza umeze nkande uzuza.